noneho rero ubwo narimo ngaruka kuri responsibility y'umunyamakuru wakiriye Barafinda. Urabizi ko bamubujije bavuga ko afite ibibazo byo mu mutwe. Urabizi ko yavuye Indera, uramwakiriye barabibujije, noneho urabitangaje ushyiramo na bya bindi washobora kukiburana akagitsinda. Barafinda ageze imbere y'umucamanza akazana umwavoka akamubwira ati uyu muntu wanjye ni umurwayi w'Indera, dore afite ibipapuro certificate. Urabyumva? Barafinda yarutsinda ariko umunyamakuru ntiyarutsinda. Kuki wamwakiriye bibujijwe? Kuki wemeye guhitisha ibyo yavuze bidakwiye? None reka njye ku cyambere rero wahandi washaka ko tutangirira. Iyo ibyo yavuze bitajya hanze abakiri mu rugo nabari bwabo babasuruse d'information kuko agashya karabariye. Umwe muri batatu sibyo se yangaye iki ku burya ntuma umwana agashyiraho ngo condition ngo umwana ugipfundura amabere utarakora imibonano rimwe cyangwa utarayikora. Ariko harimo n'uburwayi, harimo n'uburwayi pe, ntago ndi kubyo. Ashobora kuba afite uburwayi yikuraga cyangwa hari umuganga wa gakondo wabimwandikiye. Ni gute waba ufite umukobwa wo muri massage ukuze, n'uwo mu kabari ukuze, n'umunyeshuri wo muri TVET ukuze, none ukabatuma impinja ariko nazita si uburwayi se? Usibye nkaho ibyo bidahagije, par premeditation amafaranga bayamaranye igihe, bayamaze bajya gusaba andi, bari bazi icyo bishyuriwe, bari bakize. Abo bana buretse wirangara, abo bana babyumva nabo hari ibyaha bafite, abo bakobwa babiri baba minere. Icya kabiri, aba bana nubwo ari amategeko ari kubasabira uburenganzira, bo ubwabo ntabwo bisabiye, bemere kwakira amafaranga. Iyo ubundi bagomba kumufatisha bakimara gufata ririya jana batanaririye, abo baba minere sibyo? Yego. So aba bana rero nabo ntabwo ari abere, amafaranga barayafashe bazi icyagura kandi bazi ko icyabo kitagurishwa, barayakira barayakonsoma, noneho icyaguzwe ntibagitanga. Nkaho ibyo bidahagije arashira, ego bajya gusaba andi. Aya mbere barayariye ntacyo batanze, kumva? Ndibona agenda gake kugira abantu batagira ngo hari ibyo nirengagije, ariko hari ibyo mba ngomba kuvuga mu buryo bwari bwo bwose ariko mpaka bimenyekanye. Yego. Okay, kadufate scenario. Umukobwa ni mineur munsi ya 18, ibyo turabyemeranywa. Yego. Sibyo? Yego. Ariko ntabwo ari shyashya ababana nabo, kubera ko tutabivuze. Reka ndeke guca imigani ku manywa, byari ibintu bishimishije ariko ni shoke nanone mu kiganiro. Birashimishije kuba wenda ikiganiro Frontline, nta nubwo ari SK yose, ni ikiganiro Frontline twakoranaga, nkanjye urumva wakoranaga nawe, hari agashyuye byanzanyemo n'agakonje kuko mubuzi. Yego. Kandi dukoranye amezi 9 mu kiganiro, umunsi kundi 5 mu cyumweru. Bishatse kuvuga ngo imikorere ye nari nyizi, hari byinshi namwigiyeho. So bivuze nge franchement parlant. Yes, bakunzi ba KOP, turagarutse mu kiganiro nanone, turabasuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Turi kumwe na mwarimu wacu Karegeya Omar Jean Baptiste. Yego. Umwarimu muri iri shuri rwose, niwe mwarimu dufite muri iri shuri kandi turamukunda, naho abanyeshuri barabakunda. Nta giti cya nuko bumva. Barumva. Abanyeshuri twese turumva. Umeze gute mwarimu? Sava. Meze neza. Nanjye meze fresh. Asante sana. Turimo turasoza icyumweru, turasoza n'ukwezi kwa mbere. Nanjye kukubwira ngo weekend nziza. Oya, weekend ntayo ngira, ariko kandi wambwiye ko ngo weekend wowe utayigira. Ntayo pe. Wese hari ubona? Nishwe. Nanjye ntayo nyambona. Ariko turimo turasoza ukwezi kwa mbere, ejo no umuganda, ejo n'amakuru abantu bagomba gusangira. Yes. Buri wese weekend agiriye. Iyo umeze neza no kuwa mbere watembera ukajya kota kayaga.
yego. Mu kanya narindi kunyuza amaso mu bitangazamakuru mbona uwitwa Sekikubo Freddy uzwi nka Barafinda ngo arafunze. Ribu yamutaye muri yombi. Uriya mugabo najyaga hari igihe wumva ibiganiro nyine akora kumva biri very too much kabisa. Okay, kamivuga akantu gatoya. Ndavuga ibintu bitatu. Yavuze iki, yavugiye he, ari uwuhe. Nimpera inyuma gufunga Barafinda no kwivuguruza. Duhera imbere. Duhera imbere gute kamera inyuma. Oya twahera imbere. Kumufunga baravuze ko ari umurwayi wo mu mutwe yagiye indera no kwivuguruza. Ariko nanone ushobora gusanga ikitwa kumufunga atari ukugira ngo wenda azajye mu rukiko, ari ukugira ngo bongere bamugire inama cyangwa bamusubize indera, bamuganirize. ariko imbere y'umucamanza aho ntago mbyumva ukuntu umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe yajya imbere y'umucamanza. Ubwo ntago turamenya niba kiri mu rwego rw'ubugenzacyaha, bizasobanuka uko yageze ku mucamanza, ariko iryo jambo rizavugwa. Umwavoka we azavuga ati uyu muntu ni umurwayi w'indera kandi inzego za leta nizo zabyemeje. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, abanyamakuru bamuteze mikoro na kamera kandi inzego zari zarabibujije, abo nabo bari mu bafite ikibazo. Mbagarukaho sindamenya ngo umunyamakuru wamuhostinze ninde, ariko umuhostinze baravuze ko afite ikibazo. Avuze ibiterekeranye, urabitangaje kandi wari ufite ubwo bushobozi bwo kutabitangaza. Sibyo se? Yego. Ntabwo ibintu byose abantu bavuga ariko bigomba gutangazwa. Burya iyo uvugiye mu kabari, ukavugira mu kiliziya, ukavugira mu isoko, birangiriraho. Ariko iyo uvugiye kuri mikoro na kamera, nkaho ibyo bidahagije, bikaba uploaded, bikajya kuri internet ku isi yose. Urumva ama responsibility urumva ko atandukanye. Buriya nuko ngewe nkunda kwivugira rimwe na rimwe nkavuga n'ibyo abandi badashaka kumva. Nubona tuvuge nk'inge, ariko hari icyo ntaravuga ibyo yavuze. Ibyo tuvuga ni byinshi, ariko tugira ibyo tuvugira kuri mikoro na kamera. Hari n'ibyo tuvugira kuri mikoro na kamera ntibirenga aho ngaho. Sibyo? Etape yo kubitangaza biba yama responsibility biba bibaye bigari. Nkunda kuvuga kuri kesi ya wa mwana bitaga data manager wa Nyamagabe. Babyumva? Uzi ko kesi yabaye controversial? Babyumva? Ukunda kubigarukaho cyane. Yes, oya irani case study man. Irani case study komeye. Kuko yambaye ubusa mu kabari. Sibyo? Babyumva? Yego. We ku giti cye. Tutitaye uko yarameze mu mutwe. Yasinze, yasindishijwe, yanyoye ibiyobyabwenge, it's okay. We. Hazunda arafotora. Sibyo? Yego. Par premeditation. No. Yicaye mu kabari. Umukobwa amwicaraho. Afungura lisane. Sibyo? Hazundi arafotora. Arauploading. Arauploading. Arasharing. Responsibility zikaze nizo wa sharing. Washatse ko bimenywa na benshi. Data manager iyo umukobwa atamwicaraho ntabwo ari gufungura lisani. Kandi aho afungure lisani ntiyarazi ko hari abaje gufotora. Ushobora no gusanga n'uwafoto bamufotora akabibona atarazi ko barabisharinga. Turangije tubona data manager wenyine. Umukobwa turamubura. Uwafotoye turamubura.
uwasharinze turamubura kandi responsibility ikaze ni uwasharinze buriya nuko yabaye umwera ataburanye yashoboraga no kuvuga ati yashobora no kwerekana impapuro zo kwa muganga zigaragaza ko yari mu mutwe atari muzima ariko wafotoye we yari muzima n'uwasharinze yari muzima abo ni twababonye niyo mpamvu mbigarukaho nkagaruka South Sudan perezida agaragara imyenda itose babyumva perezida wa South Sudan ashobora kuba asanganwa uburwayi babyumva yego imyenda itose ni yande ni ya perezida wa South Sudan lisani ifunguye ni yande ni ya data manager ubwo ubifashe ko data manager ari wenyine cyaha na hariya twafata ko ikosa ari rya perezida babyumvise noneho muri biriya bya perezida wa South Sudan ikosa rya mbere ni iry'umuganga umwitaho uzi ko arwaye akaba atamugiriye inama niba guha ijambo urivuge wicaye cyangwa se ntuhagarare cyangwa se urifate mu masaha ya naya nota ya naya ibyo ni ibya muganga we hagakurikiraho abashinzwe umutekano we sibyo nabo bakabaye babanje kumenya bati dukurikije amasaha yicaye dore dukurikije ibyo yafashe mbere yo kuza aya masaha bishobora kumera gutya kandi muganga ntiyamuteguye gutya wabyumvise ama responsibility yego tukazamuka rero birabaye cameraman ubizi ko ari umukuru w'igihugu kuki kamera utayirebesha ahandi kana zoominga mwumvise uko ama responsibility atandukanye nabyumvise ubundi bishobora kubuka yirebesha ahandi ikarahaguma aho cyangwa ukayizimya cyangwa ugafata igice cya hano gusa ko byari ku gice cyo hasi nkaho ibyo bidahagije cameraman yohereza muri tour de contrôle chambre de contrôle nabo babiha umugisha ati murekure umvise ama responsibility yego urumva iyo shene ndayumva nubwo ntazi uko aho byagarukiye abo bantu bose nkubwiye muganga ab'umutekano na protocole yamuhaye ijambo ko agomba kurivuga ahagaze kamera wazuminze amapantaro aho kuzuminga igituza cyane cyane ko ipantaro ya perezida wa South Sudan ntacyo yari itubwiye twari dukeneye kureba ibyo avuga dimwe guhera passport ari kuri mikoro kuzuminga amaguru keretse ku muntu uri gukina foot wenda sibyo yego muri discours ya perezida ntabwo twari dukeneye amaguru ye protocole ashobora kuvuga ngo rivuge wicaye aho uri sibyo cameraman nawe atwereka ibyo tudakeneye atwereka amaguru ye kandi dukeneye ijambo rye yego abirangije ntiyumva ko ari ikosa arohereza chambre de contrôle nayo akazi kayo urumva ngo ntukurekura ibyemewe bya bindi ibirekuramo ibirekuyemo barapublishinga bitugeraho ntabwo twari duhari nabimenye niyo nzira yose noneho rero ubwo narimo ngaruka kuri responsibility y'umunyamakuru wakiriye barafinda urabizi ko bamubujije bavuga ko afite ibibazo byo mu mutwe urabizi ko yavuye indera uramwakiriye barabibujije noneho urabitangaje ushyiramo na bya bindi washobora kukiburana akagitsinda barafinda ageze imbere y'umucamanza akazana umwavoka akamubwira ati uyu muntu wanjye ni umurwayi w'indera dore afite ibipapuro certificat urabyumva barafinda yarutsinda ariko umunyamakuru ntiyarutsinda kuki wamwakiriye bibujijwe kuki wemeye guhitisha ibyo yavuze bidakwiye none reka njye ku cyambere rero wahandi washaka ko tutangirira barafinda nta nubwo nk'ibiganiro bibiri bye nagiye mbona utuntu bagiye bakata kuri TikTok yabanje kuvuga ariko umanza ari ikiganiro kimwe yabivuzemo hari aho yavugaga avuga ko u Rwanda ruri muri Kongo avuga impine y'amazina y'umukuru w'igihugu ko ari we utegeka M23 ibyo ikora muri Kongo
icyo ngicyo wenda we kamubyite ko biringaniye. Noneho hari akandi numvise avuga agereranya u Rwanda na Kongo na Amerika. Urumva avuga ko Amerika ifite amadolari, Kongo ikagira amabuye y'agaciro, u Rwanda rukagira abantu batari beza. Uwo nanze gukoresha amaterime yakoresheje kuko nanjye nabibazwa ababyumvise, sibyo? Abantu batari beza, abagome, abagizi ba nabi, ni nkuko yavuze, ariko yafashe ijambo rimwe rukusanya nyine ry'ibyo byose. Ngiye ntashaka gusubiramo. Yego, umunyamakuru arabitambutsa. So kuvuga ngo rero cya kindi nahereho cya nyuma ko ari ukwivuguruza, niba twaramaze kumufata nk'ufite ibibazo byo mu mutwe, n'ibindi yabivuga ko yabivuze muri urwo rwego. Ariko habonetse preuve le contraire, ubushinjacyaha bukerekana ko ari muzima, ubwo habasigaye gusobanura ayo magambo yakoresheje. Ariko still uwayatangaje, uwayavuze ari ukwe, uwayatangaje. So nibyo ngibyo rero ofete, ubwo urumva ko barafinda kunda kwisanzura mu kuvuga rimwe na rimwe, kandi urabyibuka. Ariko ngewe icyo nakwemeza nuko ashobora kuba afite ikibazo, kuko guhera cyagiye avuga ngo ingingo 200, avuga ngo uturuda avuga ngo ingingo niba ari 2020 ku rwego rw'isi, wumvamo harimo ntuza. Ufite buriya natwe itangazamakuru turi mu bagiserera abantu, sibyo? No mu burwayi bw'abantu dushaka gucuruza, sibyo? Umuntu rero agatangira kurenga umurongo, wowe ukamufasha kubitangaza, wowe ugamije gucuruza, ariko nawe umushyira ku karubanda. Iyo ibyo yavuze bitajya hanze, abakiri mu rugo, urabyumva? So rero ni uko nguko. Icyo nashaka kukubwira uretse gatoya, hari akantu nashatse kuvuga, ndimo nkubwira igihe natangiraga bira bya data manager. Iyo hatajemo publication, ibintu aba ari simple. Icyo wavugira mu isoko, icyo wavugira mu rusengero, icyo wabwira mugenzi wawe mwicaranye mwembi, nubona nk'ubu, reka mbivuge, nabanje kubyoroshya ntibabifate nabi. Nubona ko ibintu byo kuvuga amoko bitemewe, sibyo? Muri gahunda y'ubumwe bw'Abanyarwanda. Ariko se ubivugira muri salo yiwe, hari polisi iza kuhamufata? Ariko kubivugira kuri mikoro, kuri kamera, mu ruhame, urabyumva? Ibyo ntiwabivugira mu isoko, ntiwavugira muri stade, ntiwavugira muri gare, ntiwavugira mu rusengero. Ariko abantu babiri baganira, ubwo nabyo bitemewe. Oya, wivuga ngo ntago byemewe. Sinjyange ntago njya mbifata gutyo, kubera ko nta code de conduite dufite irregulating ibyo abantu babiri biganirira. Urabyumva? Nta na mechanisme dufite yo kumva ibyo abantu babiri bagenda baganira. Wabyumvise? Cyane icya gatatu, nta na impact byagira ibiganiro by'abantu babiri, nta impact byagira kuri societe ngari. Sibyo? Yego. Umuntu akubwira ati ejo bundi hari umugabo twari twicaye mukarimo hamagara umuntu w'inshuti wamwaranje, ariko akamwita umutwa. Babyumva? Yari yamwaranje, hari dossier yari yaramugoye uwo muntu aramwaranje. Aramuhamagara ngo waje nkagurira byere wa mutwa we kuri telefone. Ariko uwo muntu si umutwa, sibyo? Umunyarwanda. Yego. Oya nubwo ni mugenzi w'uwo wamuhamagara. So bishatse kuvuga ngo hari aho ushobora kubivugira ntigire impact, kuko nta mechanism dufite yo kugenda iri codinga ibyo abantu babiri bavuga, ibyo bavugira mu byumba, ibyo bavugira mu masaro,
sibyo ariko gukumira ni ukwanga kuba ko biba répandu yego cyangwa ukavugira mu ruhame watumiye abantu benshi ariko abantu babiri baganira ibyabo nta mekanizme dufite nta na drone igenda iri codinga twabona yari codinga buri rugo so initire kwirwa bitindaho abantu hagati yabo baganira byinshi ariko nyirantarengwa ikavuga ngo mu ruhame rw'abenshi kuko ku mihanda mpita mu ruhame rw'abenshi igihe cyose hajemo amplification hajemo mikoro hajemo kamera hakazamo gushyira kuri internet urwo ni uruhame rwagutse rw'abenshi yego so ibyo rero hari ibitahavugirwa so nuvuga ngo nabira barafinda vuga nubwo nta mushyigikira nibyo yakabaye aganira n'umugore we sibyo cyangwa se umunyamakuru wamusuye mbere uko batangira ikiganiro kamera zifunze bakabiganira niba ashaka kubivuga niba kubivuga byatuma aruhuka akabimubwira ariko kubivuga kamera ifunguye ayinya bishobora kumugezayo ariko ako kuba niba afite ibyangombwa by'indera yego n'abanyamategeko be bakabigira birashoboka nibaza ko haracyari kare cyane kumenya ikizakurikira kuri dosiye ye ariko akantu k'indera gashobora ifuke tugira amakuru agira continuité inzego zavuze ko hari umurwayi zikabuza abanyamakuru kumukoresha ibiganiro zirahari ni nazo zimufite ahubwo agasigara kumenya byagenze gute se yabaye muzima ryari ku buryo noneho itangazo ryongera kumusura bikemererwa kumukoresha ibiganiro kuko aho ngaho babaza ngo ko twabivuze ko atari muzima wagiye yute urumva ibyo n'ibindi kandi we ngaho metero ndumva ziri ku munyamakuru niba hari icyemezo gihe nigeze kubyumva ko bibujijwe kumukoresha ikiganiro nanjye narabyumvise rero hakabaye hari irindi tangazo rivuga ngo noneho yarakize ntamukoresha yego so hari urubanza ejo bundi twanarukomojeho rwa Dr kwa gatatu nibwo yaburanye ariko rwaburaniwe mu muhezo ariko hari andi makuru yagiye aza nyuma yayo twebwe twari twabonye twari dufite ayo twari twatangaje natwe burya hari iriya kesi ngo irimo n'abandi bantu ariko b'abamineri ntabwo babura urumva bariya batatu bamuhuje ni abakomisiyoneri ariko bamuhuje n'abandi bana babiri b'abamineri abana bamuca amafaranga 100,000 arayemera arayabaha barayakegeta ntibaza ashize agashomeri karabafata kabafashe ko bari barabonye ikigega nyine bavoma uriya mugabo uriya kwakira ariko ariko yakongera akadutamo baramuhamagara ati rero no turi tayari ariko tubabarire ko cyagiye twakuriye tutaje ariko noneho turaza ati ntaribi nimuze aho ngaho ari naho ruzingiye nimuze nta kibazo ndayabaha bajyayo barisayidira nyine arangije bakora icyabazanye arangije aravuga ati muribuka ariko ko mwandiye nta kintu ndi bubahe nibwo byasakuje rero bajya kurega ko yabambuye ko yabahohoteye kandi ari abana donc urumva ubushize kamere wenda kubyo twavuze ubushize muri kamere muntu gufuha birasanzwe nkuko nabikubwiye nyine gufuha ni ukutiyizera noneho uriya mugabo we Dr Benjamin yeretse bariya abakobwa batatu ko mu byo bamukoreraga hari aho batagera ari uriya wo mu kabari wo muri massage n'umunyeshuri avuga ati mwebwe dayiri murakuze muri ba rumarinkwe kandi ubwo yari yaramaze kuba ntago bavuga ko byabaye rimwe bari bamenyeranye
kandi ko kugira ngo nanone ugire umuntu ubwira ngo nshakira uyu n'uyu ni uko uwo muntu uba umwizeye ariko mu kumwizera nta muntu udafuha ni ukuvuga ngo umweretse ko we icyo wamwifuzagaho atagerayo uti ndashaka ntabwo cyarangiye wasanga n'ubundi bihari bigikomeza nta kibazo nabariya bwabo babasuruse deformation kuko agashiya karabariye umwe muri batatu sibyo se yangaye iki ku buryo ntuma umwana agashyiraho ngo condition ngo umwana ugipfundura amabere utarakora imibonano rimwe cyangwa utarayikora ariko harimo n'uburwayi harimo n'uburwayi pe ntago ndi kubyo ashobora kuba afite uburwayi yikuraga cyangwa hari umuganga wa gakondo wabimwandikiye ni gute waba ufite umukobwa wo muri massage ukuze n'uwo mu kabari ukuze n'umunyeshuri wo muri tiveti ukuze none ukabatuma impinja ariko nazita si uburwayi se usibye kuvuga ngo wenda ngo ibere ngo ntiriragwa ni iki kindi yabarusha abo ngabo usibye uburwayi cyangwa se hari n'igihe akazapfa kototera akazakica niba yari afite abaparitoneri batatu buri umwe amukenera uko ashaka akarengaho akajya kumutuma abakiri bato afite ikibazo kandi cyangwa ni umuhanga kubi ngo ubushakashatsi bwe ngo ntawuvuguruza ngo nta n'ubaza ikibazo akazica akazapfa akabungira akazakica icya mbere agaye ba bandi batatu abatumye abakiri bato icya kabiri nta nakikubwiye no kugeza muri iriya myaka bari ikibazo buriya nuko buriya amategeko yacu na procedure zo guca imanza hari aho zitagera sibyo hari aho zitagera ariko ubundi ubigize social wakabanje ugakweshoninga ngo uyu musore wize w'umuhanga ageza 41 gute atarashaka ugakweshoninga baramwanze afite depression ko yabenzwe cyangwa iwabo ntibashaka ariko ibyo sibyo mu rukiko bambabarire nibyo hanze y'urukiko wabajwe kweshoninga kuki uyu muntu yisanze muri ibi 41 dogiteri umuhanga nta gushaka noneho no kwisayidira abakuze yabahaze arajya mu bana n'uruga kweshoninga iyo ntuza ni gute ni karande ziwabo ni uburwayi aho yize yaba yaranduye shoka kugenda ukareba ahantu yize aho yakuye lisansi aho yakuye masters aho yakuye doctora ugatracking iyo nzira yose ugasanga ashobora kuba nawe yarangijwe ubuse ni umuswa wo kumva ko agiye kurangiriza ubuzima mu buroko ni igihombo kuri we ku muryango we kuri societe n'igihugu ariko amategeko azashyirwa mu bikorwa cyane ntabwo tuzaba ngo yashakashaka ubwo n'ibyo yashakashakaga tuzabireka dutegereza abandi nabo bishakashake ntabwo bazamera nkawe ariko tuzemera tumuhombe kubera iki ni iki cyatumye yisanga aho hantu dogiteri ni utazi neza umuntu ufite PhD ni utazi neza ko gusambanya mineri bihanirwa hejuru ya 25 wenda inyoroshye cyayi kazaza ivuga ngo kwishyurana kuko umukobwa nawe wemeye kwakira amafaranga agiye gukora imibonano mpuzabitsina ntabwo ari kimwe n'uwo bafashe ku ngufu cyangwa bashutse nkaho ibyo bidahagije par premeditation amafaranga bayamaranye igihe bayamaze bajya gusaba andi bari bazi icyo bishyuriwe bari bakize abo bana buretse wirangara abo bana babyumva yego nabo hari ibyaha bafite abo bakobwa babiri baba minere
icyaha cyo kwihesha icyundi ukoresheje uburiganya sibyo icyaha cyo kwakira amafaranga ntutange serivisi wasabwe none ukagaruka guteka imitwe kugira ngo ubonane icyo ni kimwe. Icya kabiri, aba bana nubwo ari amategeko ari kubasabira uburenganzira bo ubwabo ntabwo bisabiye bemereye kwakira amafaranga. Ubundi bagomba kumufatisha bakimara gufata ririya jana batanaririye abo baba mineri sibyo yego abo baba mineri bakimara gufata rya jana bagomba kujya kuri ribu ibegereye bakarega niyo bari kurega abakobwa batatu bati bano bantu bari kuducuruza noneho ribu ikazashaka umukiriya dogiteri akaba ari bwagaragara. So aba bana rero nabo ntabwo ari abere amafaranga barayafashe bazi icyagura kandi bazi ko icyabo kitagurishwa barayakira barayakonsoma noneho icyaguzwe ntibagitanga nkaho ibyo bidahagije arashira yego bajya gusaba andi aya mbere barayariye ntacyo batanze kumva ntabwo ari innocent aba bakobwa kuko ibyo ngibyo kandi umwavoka wa dogiteri ashobora kubyuriraho akavuga ati aba bana nubwo imyaka ituzuye ni inkebebe bazi kurya amafaranga umwana utaragera 18 arya 100 mu cyumweru cyangwa se ni ikimenyetso cy'uko bari basanzwe bayarya bakora iyo business yego nka wa wundi ariko yageze hehe nka wa wundi wajyanye umuhungu akajya kwishyura rogi barangiza bagafunga umuhungu nizere ko umuhungu bamurekuye ntago nakurikiranye uvuga ngo amategeko yacu rero turayemera turayubaha ariko hari byinshi yirengagiza. Turareba mineri tukamureba aje chronologique rimwe umwaka umwe 2 3 kugeza kuri 18 aho ntabwo tureba mu mutwe we paraporo yaho yakuriye yibyo yakuriyemo nabyo wakabaye utrakinga. Hari abana bigishwa imibonano mpuzabitsina bakiri batoya mu bakozi mu bagabo ba banyina cyangwa banyina bakabacuruza. Iyo background nawe ugomba kuyijyamo. None wenda ibikomeye cyane za 25 ukazikatira uwafashe mineri ku ngufu cyangwa se akamushuka akamwambura ubusugi. Icyo bakabaye bakireba. Ariko rero mineri ibyinota y'ijana nibarantuka buretse gatoya nibaranyicara mineri wa 17 n'igice utakiri isugi ubwo imyaka ni yakabaye igabanuka. Nwa undi wandimbati si afite 17 se irenga ntiyabyaye impanga se ntiziriho cyane. Donc nuvuga ngo hakabaye izo nuance eshatu ndibona agenda gake kugira abantu batagira ngo hari ibyo nirengagije ariko hari ibyo mba ngomba kuvuga mu buryo bwari bwo bwose ariko mpaka bimenyekanye. Yego. Okay. Kadufate scenario. Umukobwa ni mineur. Munsi ya 18. Ibyo turabyemeranywa. Yego. Sibyo? Umugabo A amufashe ku ngufu. Ariko nta mwambuye ubusugi. Ubusugi bwaratakaye. Urabyumva? Amufashe ku ngufu amwambura ubusugi. Umugabo se aramunegosiye amusambanyije babivuganye ariko bine ntiyemere kuvugana babivuganye sibyo. Umugabo D amusambanyije babivuganye aranamwishyura. Aba bagabo uko ari bane bacamanza nshuti zanjye bavandimwe abagabo uko ari bane icyacyaho kira bose arimo gusambana na mineri niko ndi kubireba cyane ndi kubikurura. Yewe birasaba abantu abari bo muri IRPD kabisa. Aba bantu bane bose bari gusambana na mineri. Uwa mbere
uwa mbere amusambanyije ku ngufu ariko atakiri isugi. Uwa kabiri amusambanyije ku ngufu akiri isugi, amwambura ubusugi. Uwa gatatu amusambanyije bumvikanye. Uwa kane amusambanyije bumvikanye aranamwishyura. Uwa gatanu amusambanyije bumvikanye aramwishyura kandi yamurangiwe. Yamuhawemo pasi. Aba bagabo batanu niko bantu bakiri mu abantu bari mu masomo, abantu bari kwiga amategeko mubwire aba bantu batanu sabaye ko bikazira kanbirekera abantu batanu bahanwa kimwe. Icyo kibazo buriya iyo tubivuga gutya, nagize n'amahirwe burya, nagize amahirwe nyine cyagihe tujya mu nama ya Cour Supreme, Chief Justice yongeramo akantu ko dufite amategeko apanze kuri standard z'abanyaburayi. Nibi by'imyaka buriya n'iby'uburenganzira bwa muntu n'ibiki byose bidoze kinyaburayi. Byose bidoze kinyaburayi. Ariko niyo mpamvu tubonye abagabo batanu bakoze ikintu kimwe ariko mu buryo butandukanye. Ubwo twakabaye tugira n'umugabo wa gatandatu, usambanya mineri bafitanye isano. Sibyo? Hari nundi umufiteho responsibility, hari nundi byo amategeko arabiteganya, iyo umufiteho responsibility umufitanye isano niyo umuteye uburwayi cyangwa ubumuga, igihano kirazamuka kikagera muri burundu. Ariko ahandi abari 25 ngira ngo kumanura par rapport y'ibyo gibyo. Nubwo ndi kukibaza buriya niho hahandi nyine umucamanza ashobora kugira byanze bikunze dogiteri ari muri ubwo we ni wakangahe? Ni wakane. Yamurangiwe se ntirimo. Ubwo ni wa gatandatu. Dogiteri ni wa gatatu. Ni wa gatanu yamurangiwe. Ni wa gatanu. Yamurangiwe. Hana mwishyuye. Yego. Atamwambuye ubusugi. So ubwo nuko nibyo tugiye gutegereza, nibyo bizaba biri ku meza. Nibyo bizadetermina ngo arakatirwa ibingana iki, biragenda bite. Hanyuma n'abari abakobwa bari batatu. Abo babiri nibo bagakurikiranwaho. Yego. Warugiye? Nibo naringiye kugarukaho aba babiri bakiri mineri. Bo nta itegeko ribagonga. Kuba bari mineri. Oya, ubwo itegeko ryasaba ubwo bazatubwira ko hano haba abantu b'abahanga b'ingeri zose. Byasaba ngo ese dogiteri uri gukurikiranwa nawe yemerewe gutanga ikirego. Ubushinjacyaha bumushinja bwazana muhagarara aburana n'ababa mineri. Ariko ibyo bishobotse yabarega kuvuga ngo bamuririye amafaranga ntibamuha service yishyuye. Akongera akanabarega ko bagarutse kumutekera imitwe bamusaba ndi ya kabiri. Ibyo bibiri byabafata bari y'abana. Ariko no kumenya ngo we uri gukurikiranwa niwe watanga ikirego. Cyangwa ahubwo abo bana bashobora kuza nk'abatanga buhamya. Babyumva? Umwavoka wa dogiteri akabibwira umucamanza akabiha agaciro, akamenya niba nabo icyabagenerwa. Ntabwo umucamanza ntabwo ari we ukata rihabu. Ariko bashobora kubona rihabu cyangwa bakaba banaburana bagatsindwa. Umwavoka wa dogiteri ashobora kuba yakwemera kumutangira ikirego, babana bakaburana bakakiburana icyo gihe cyo kuba baramuririye amafaranga, bakanagaruka kumutekera imitwe ngo abahandi. Cyabahama akaba imyanzuro ari ugufungirwa Nyagatare, ari ukujya muri rihabu, ari ugukora tije, simbizi kubera bijyanye n'amategeko y'abana. Ariko ntabwo ari shyashya ababana nabo, kubera ko tutabivuze cyangwa hatagize igikorwa kuri bano bana twazisanga. Erega hari n'abagabo batirwa babaza n'irangamuntu. We ikibazo cya dogiteri nuko we nawe yavugaga, nta nubwo nawe yavugaga imyaka yashakaga ugipfundura amabere
kandi utarasambana cyangwa usambanye rimwe ni ukuvuga ngo niyo babona uwa 22 ubujuje izo kondisiyo ibyo umwavoka azabivuga ntago ashobora kuvuga ati sinigeze mbatuma utagejeje 18 nabatumye utarasambana usambanye rimwe ufite ibere rihagaze ni ukuvuga ngo n'uwa 25 yabamo muri abo ngabo ayinya reka turaruburanye mama urumva imyaka ntihago ariyo yatumye bari abakobwa yabatumye ibere uwabikoze rimwe isugi n'ibere rihagaze ahubwo yagize amahirwe bashaka no kugenda bagatangira habaye abantu benshi nk'abo b'inyamabi bakunda abafite amabere ahagaze ubwo hahita havuka n'uruganda rukura produits yahagarika nabari yari gutuma bari abakomisiyoneri be batatu bakahita bajya kuri hagarikisho ntibishoboka se ikibazo abwirwa n'iki ko umuntu umwana uko umukobwa asambanye rimwe cyangwa kabiri nanjye ako kantu niko kancanze kabisa biragoye urya bimenye niba ari ugucungira ariko sho cya kiganiro twakoze iwawe se yari umugore uvuga ngo niba ngo icyo cyabaye nk'ibase hari wa wundi wakubise yakubise wibagiye kubimbaza nkabira nabyo n'umwanda cyazagora ryo kuvugira kuri kamera mu muhanda nanze kubikubaza kubera ko numvaga ari umwanda n'umwanda okay mbyibutse kubera ko niba kumenya uwasambanye rimwe cyangwa utarasambana bigira ibimenyetso ariko wasambanye rimwe niba ubibwirwa wenda nuko ahantu hagutse naho haba izindi operation chirurgicale zongera zikahegeranya byabaye business bese habonetse ba Benjamin benshi arizo condition bashyiraho havuka iyindi service ihegeranye nko kuri twumva service babandi bavuga ngo bafasha abandi guca imyeyo bakagira gute urumva ni ibintu biba bigenda bikurura ibindi ariko urumva ari mu mazi ariko aka kantu bazakamfashe pe umuntu wigisha muri kaminuza y'amategeko uyu mwitozo azawuntangire yego reka Dr. Tibe dutegereze turebe imyanzuro y'urukiko uko bizagenda hanyuma ejo bundi numvise inkuru nziza kuri SKFM ngo mwatanze umugeni ko mwarashingiye banza wamamaze ndaba namamaza ngaho komeza ndaba namamaza pe ariko kuri SKFM rwose ngo ejo bundi mwatanze umugeni witwa Uwera Jean Maurice mwaramushingiye ukimara kubona ririya tangazo ahantu wari uri ibyo wari urimo wiyumvise gute amarangamutima wagize muri ako kanya ukimara kuribona ariko ubundi ntago Maurice yari wa SKFM yari uwande w'igihugu nyirurwuri nyiramashyo ahitamo yashaka imukamirwa imugaragira imwiyereka n'uburenganzira rero SK ni ntoya ku gihugu icyo ushaka kukubwira byose kandi iri mu gihugu kandi ni n'igihugu cyatumye ibaho si byose nibyo kuba igihugu rero cyaza gufata mu bacyo sibyo mu bacyo bari ubwo tuvuge ko SK ni rimwe mu mashyo y'igihugu cy'u Rwanda sibyo se igihugu rero cyaje gufata mu ishyo ryitwa SK reka ndeke guca imigani ku manywa byari ibintu bishimishije ariko ni shoke nanone mu kiganiro birashimishije kuba wenda ikiganiro Frontline nta nubwo ari SK yose ni ikiganiro Frontline twakoranaga nkanjye urumva wakoranaga nawe hari agashyuye byanzanyemo n'agakonje kuko mubuzi yego ariko nanone ka gashyuye kakavuga ngo
hari ibyo namwigiye uko tumaze gukorana amezi angahera kuva mu kwa gatanu. Ubwo harabura ne ngo harabura 3. Ubwo dukoranye amezi 9. Twari dukoranye amezi 9 mu kiganiro. Umunsi kundi 5 mu cyumweru. Bishatse kuvuga ngo imikorere ye nari nyizi, hari byinshi namwigiyeho. So bivuze nge franchement parlant ntabwo navuga ngo ari uburyo yayoboragamo ikiganiro bwari sophistiqué cyane, ariko sinabonaga ko ari ubwashimwa bwo kujya hariya kuko yari umuntu uri cool. Nta nubwo ubundi tumenyereye ko muri leta bakunda abantu bari constipé bahagarara ku mahame bagira gute. Kandi ikiganiro cyacu nta constipation cyageraga. Kumva constipation mu itangazamakuru niko kuvuga ngo dore ingingo nta kurengiye, dore isaha nta ibyo. Ikiganiro cyacu ntago kibaho gutyo. Uyu munsi dushobora kuvuga ku ngingo 3, ejo ikaba 1, ejo bundi zikaba 5, urabyumva? Kandi nizije zizanya agashyuhi rimwe rimwe tukazivugaho tugahagarika izo twari twagize. Donc iyo flexibilité nge nabonaga mu kiganiro cyacu ntago nayibonagamo ko yaba karite ituma bamuzamura. Urabyumva? Kubyumva cyane. Kubenzi ko muri leta, ko muri leta bakunda umuntu ubahiriza isaha, ubahiriza gahunda, ukora ibintu ku gihe, ibintu byinshi, wizibi ufite ibipapuro byinshi. Ariko ikiganiro cyacu nubwo abantu bagikunda cyane, uburyo twagitwaraga cyane kubera we agashyiramo n'akanyamugi ati boom. Urabyumva? Agashyiramo akumwana w'igikondo ko n'umuhanga uramugaho cyane umuhanga. Ariko akagira n'umutwe utekereza cyane kuko ubwo yabaga akamenya ngo ko ngeze kuri no ngingo ninde wo hanze twahamagara, abasesenguzi twicaranye baravuga iki, ukajya kurangiza yamaze guteramo nka Munyentwari Maurice niba turi kuvuga ku mategeko, niba turi kuvuga kuri environnement akabateyemo umutipe witwa Samuhari, ngira ngo niba tugeze Kongo akabakubisemo witwa Cristiano witwa Nicolas, niba tugeze mu banye n'amahanga akabazanye Ivan dukorana uba mu Bufaransa cyangwa Idrissa biti, mbese ntago wamenyaga ngo umutwe urabangutse cyane. Birihuta kandi ubone nako abari kuri internet areba igisohotsa ako kanya. Mu gihe turi kuvuga kuri iki ubwo akaba ari kubona n'ibindi. Ari nako ashaka batumirwa ba live. N'abaministre n'abari mu responsabilité yabaga ari kubagerageza nubwo rimwe na rimwe batahitaga baboneka. Oya hari n'abamusubizaga kuri WhatsApp ariko babaza ati iki kintu wakivugaho, akagira ibyo amusubiza akatubwira. Donc yirukaga cyane. So rero urumva ni ibintu byo kwishimira cyane kuba nubwo navuze ngo eske n'ubushyo n'ishyo mu yandi agize igihugu, ariko kuba ariyo yatoranyijwemo ayinya ni ikintu gikomeye cyane. Ariko nemera ko ikiganiro cyacu nacyo ubwacyo gisa naho kubera ko gikurikirwa n'abantu benshi bo mu byiciro nk'uko bundi itangazamakuru abantu hari abenshi barikurikira byo kumva amakuru, kumva ubusesenguzi, ariko hari n'abarikurikira kubera akazi, bashaka kumva amakosa arikorerwamo, ariko bashaka no kumva ibyiza birivugirwamo. So ikiganiro cyacu rero benshi bagikurikira kugira ngo bumve uko ingingo runaka tuyimanuka tuyizamuka, kuko tuba turi batatu tutarerewe hamwe, tutakuriye hamwe, twende twagiye duhura mu buzima, ariko nta n'umwe ufite background nk'iyundi. Ngira ngo nicyo kintu abantu baba bakurikiye. Noneho muri kwa kubikora hakaziramo ko hari hari nk'umugabo utuye hafi yaho SK ikorera. Buri gihe soje ikiganiro duhurira ku karere aribwo avuye mu rugo agiye ku kazi, yanze kuva mu rugo kitarangiye.
bakatubwira bati ngewe njya ku kazi, hari abagenda bacyumva, hari n'abacyumvira mu rugo, akavuga ngo ndatangira akazi par raporo y'ibyo frontline yavuze. Donc hari ababikuramo inyungu kwa bikagira akamaro ku kazi, urabyumva. Yego. Hakaba abo dukorera cyangwa ukasanga nk'umuntu mu kazi ke hari ikintu cyari cyaramunaniye, twebwe twakivugaho atanabizi, ariko kubera ko akurikira ikiganiro agasanga tuvuze ibye, kandi ipfundo ryari ryaratumye hari ibitagenda neza, tukarimupfundurira nawe agahita yuririraho. burya se kavuga, reba nka buriya dukunda kuvuga. Okay, kanguha urugero, nubona dufata urugero nka Elenite par exemple. Elenite iterambere fund, nkunda kuyivuga, ntago yamama icyo kora bajyaga bama batumirwa kuri disi, ariko ngiye kubera ukuntu nyizi n'imyaka gimazemo, ahubwo nuko nataye password kandi nayo imaze kugera mu miliyoni duteye imbere, urabyumva. Nk'iyo topic tukayivuga, tukavuga wenda ko ari ugukanda akanyenyeri 589 ukabikorera aho ushaka, tutagiye mu by'amakonte n'iki, ariko tukagira nk'icyo tuvuga tuti umuntu ataye password bigenda biti, umuntu ashyizemo konte bloque bigenda biti, bo akumva yungutsa akanama mu kazi, ejo agashyira mu bikorwa, ikigo cye kigatera imbere kubera cya kiganiro yumvise. Uri kubyumva? So hari ibigo rero byinshi bya leta n'ibyigenga n'iby'abikorera byumva ingingo twavuze. Par exemple, nka cyagiye cy'ifungwa ry'intuza ry'inganda, hano bavuga ngo iriya campaign yitwaga ngo ikira, igihe bafunga za Salama, sinzi ukuntu iriya bayitaga ngo Usalama kwetu, ngira ngo Usalama ngo ya East Africa. Twabidebaseho tuba tuti kuki haje inzego z'umutekano, iz'ubuzima ziri hehe, zitwereke impact y'ibi bintu, sibyo? Minicom iri hehe, PSF iri hehe, tukadodora byose tugashyira hariya. Ngira ngo byagize impact, ngira ngo hari impinduka zabaye muri za RICA, muri za Rwanda FDA, sibyo? Ko twavuga tuti ko turi kuboneza umutekano, abashinzwe ubuziranenge bari babyumva. So ibyo rero bishobora gutuma urumva ikiganiro kigiye kumara umwaka. Eske yatangiye mu kwa kabiri, ngira ngo nagiyeyo bamaze amezi abiri, nagiyeyo bamaze amezi abiri. So nuvuga ngo kugira ngo rero hafi umwaka tugiye kuzuza ikiganiro buri gitondo gitangira kuri ibyo bintu bimeze gutyo, n'uburyo bwo kubivuga, urabyumva, ugakanda paka, bishobora kuvamo ko abantu bamwe bavuga bati uyu muntu yakina muri uyu mwanya, uyu yakina muri uyu mwanya. So ni ikintu cyiza cyane kumva ko kuba SK yumvwa n'abantu benshi, ntabwo tubimenye aho Maurice agendeye, kuko hari interaction, abahamagara, abandika, ababitubwira duhuye, abagira gute, none ukabona ko bagikurikira ari benshi. Iyo bagikurikira ari benshi rero bakazahuza amajwi par rapport y'ikigamijwe, bashobora kuvuga ati gutya bigende gutya. So ibyo rero ni ibintu bivuze iki ku banyamakuru kuba tubonye umuvugizi wa guverinoma wungirije ugiyeyo, bivuze iki ku banyamakuru muri rusange? Kubagiye yari umunyamakuru se? Kubagiye none hari n'umunyamakuru. Ongeraho ko avuye mu kigo cyigenga, reka nubwo yahoze mu cya leta. Ibyo byose harimo amasomo menshi, nta kwirwa ntondagura, kubera ko mu mitwe y'abantu kenshi baba bazi ko iriya myanya ijyamo umuntu wahoze n'ubundi muri serivisi za leta, sibyo? Kuko nka nyakugenda ari mukuru arinda yabanje kuba umuvugizi wa parike, n'est-ce pas? Si. Noneho kuba ariko na Maurice yarabaza umwaka umwe avuye muri RBA, ariko simpamya ko ari cyo baba bagendeyeho. So nukumva ngo nakubwiye ngo nyirurwuri ahitamo mu mashyo ahari, aho waba uri hose. Icyo rero kigomba kubaka abantu bakajya bakora umurimo, urubyumva,
umurimo bakawunoza mbese ugakoresha imbaraga zose wumva ufite sans réserve ukumva ukageza aho ushoboye noneho abareba abagukurikira nibo bazi icyo nibo bahitamo yego nibo bamenya ikikugenewe yego ntabwo ari ukora nk'ingamiya iziritse ingamiya iri gutunda ingano ikagenda nk'iziritse kubera gukora nabi cyangwa ukakorera ku jisho iyo urekura uko ubitekereza sibyo yego ukagira byinshi by'ubungabunga ariko nanone ntukomeze ngo mama nk'ubu twabyutse tuvuga ku kibazo cya par exemple yanaje Boris yaje nko kudusezera se buriya hari igikoresho yaje gufata ku kazi asanga turimo turasoza twari twadebase inkuru ivuga ngo ambulance zigenda mu muhanda zidafite assurance urumva zambaye plaque ya leta noneho zakora impanuka ntihagira assurance yishyura hakishyura fondo garanti nayo ari iya leta urumva icyo kintu ambulance yambaye plaque ya leta ni imodoka ya leta ni leta yayitanze hagaze miliyoni 50 igiye kuri centre de santé nayo ya leta urabyumva ariko ikoze impanuka sans assurance fondo garanti nayo ya leta ikishyura bavuze ko izakoze impanuka zigera muri 5 cyangwa 6 ngo zishyuriwe miliyoni 46 ayo yagomba kuva muri assurance ariko izo ni izakoze impanuka zidafite assurance zishyurirwa miliyoni 46 ava muri fondo garanti ubwo izindi zo zagiye zizikora zifite assurance tamiye none tukuvuga ngo ko fondo garanti ikoresha amafaranga y'abanyagihugu centre de santé nayo akaba ari y'igihugu n'imodoka akaba ari y'igihugu ni gute leta ihombya leta kandi assurance ni privé bakavuga ngo Marshal akavuga ngo centre de santé mu imodoka ngo yanditse kuri centre de santé ngo niyishakira assurance ariko aho kugira ngo fondo garanti ari ya leta izishyure miliyoni 46 ku modoka 5 zakoze impanuka kubera uburangare bwa kontabure wa centre de santé utanga imodoka ayitanganye na assurance cyatwara iki miliyoni 46 ku modoka 5 kubera uburangare bwa kontabure wa centre de santé cyangwa se kubera akazi kenshi akibagirwa gutanga akibagirwa kugura assurance ya ambulance imodoka ya miliyoni 50 uyitanga kandi assurance ari ibihumbi 100 cyangwa 200 ku mwaka wahitanganya assurance y'imyaka 5 wenda icya kabiri n'abasirero cyo ntago ndakivugiye kuri SK abasireri amasosiyete d'assurance mwakagombye kugira icyo nakwita nk'ikira pression kubakiriye kandi hari aho babikora kuba assurance nigeze kugira bakajya bahora banyibutsa ngo dore nta kuntu muri société d'assurance nta kuntu bagira logiciel y'abakiriya ama plaque not ibigo bakajya bamenya ngo dore iyi modoka assurance irashize hanyuma customer care agahamagara cya kigo byanakwanga yabona ari ikigo cya leta burya leta itinda kwishyura ariko ntabwo yambura wanabona ari imodoka ya leta koko kubuzi wizeye ubwishyu ahubwo ugahita urekura assurance par tacite ugahita uyikorera dore yarangiye 30 le premier ugahita urekura indi ahubwo wenda ukazabagara ko nta buruti mujye muri systeme assurance irimo cyangwa se muzaze mufate hard copy kuko uyu mushoferi bamufashe cyangwa kabohereza invoice ayerekana muri telefone muri systeme iyo yagezemo umushoferi iyo habaye impanuka barayirokoreza amasosiyete d'assurance kuba buri kinyabiziga cyarangiriyeho assurance byakabaye bita bigaragara muri systeme hanyuma ukavugisha umukiriya cyangwa ukayimuha ukazamwishyuza nyuma ibyo byose birashoboka cyane noneho kuri zino modoka za leta so ibyo bintu rero ubwo buryo tubitwaramo muri kiriya kiganiro hari benshi bahungukira ibigo bikava mu bihombo cyangwa bakanoza umurimo cyangwa se bakabona n'ibindi hari ibyirwo ariko iyo ikiganiro kiyobowe mu mujyi umwe ntakosorwa abantu bakosore imikorere yabo niho twazajya duhora raporo ya Hotel General ivuga dore iki cyarahombye
tukazajya kubona tukabona ikigo bagihindura izina cyangwa baragisheshe cyangwa bagisenyeye mu kindi tutarabivuze ngo kikosore hakiri kare. So frontline rero ni ikiganiro gisa naho gicalenjinga imikorere imwe n'imwe ariko kikajya n'inama kuko nabikubwiye ni abantu batatu badahuje background, umuritereri, umuganga, umukontawuri n'urugero, sibyo? Umunyamujyi, umunyabyumba, umunyabutare. Urumva iyo background ituma tuvanga imiti, urabyumva? Hakaba ucalenjinga, ukasa, umoderatinga, n'ufana cyangwa ujya inama. Abantu benshi tikajya kurangiza ingingo hari ababyungukiyemo. Abo rero babyungukiramo umwaka ni munini cyane ku buryo buri umwe agenda avuga ati kabisa, ati bindabyemeye, ati bindabyemeye. Ibyo rero bituma non seulement kuba yabiyoboraga neza cyane, ariko tuzakomeza tugerageze. Ntabwo nsubije icyo nakubajije. Babajije guki? Nabajije ngo twebwe nk'abanyamakuru bigiye kudufasha iki? Oya, kandi mbikubwiye ntabwo ari ngombwa ko mufashwa. Igisubizo naguhaye navuze ngo buri wese nakore iyo bwabaga atizigamye. No, mukubona amakuru byihuse. Amakuru rero nawe urabyumva niba ari umunyamakuru, ariko ntabwo agiye guhindura systeme. Ntagiye kwihindura. Ntabwo agiye guhindura systeme. Ariko byibuze tuzajya tuyabona byo. No, ntabwo mwigeze muyabura. Hari ku mutima mubi. Sibyo? Flux d'information izakomeza uko isanzwe. Ariko haratangwa n'adatangwa, hari abanza mu bigo bimwe n'abana gutyo agaheruka ibindi. Ibyo bizakomeza. Nibaza ko ntacyo yahindura, gusa wenda imikorere flexibility ye ishobora kwihuta. Ishobora kuba yakwihuta. Wabonye ko na nyakwigendera mukuru arinda yari atangiye kujya ajya no ku macano ya YouTube agatanga ibiganiro. Urumva bwari uburyo kutwereka ko na channels azemera paraporo yuko zikora. Urabyumva? Ibindi se niki kuko umukuriye uriya mudamu Makoro nawe ni umuntu usanzwe ari friendly kwitangaza amakuru, ariko ntabwo amakuru yose atanga uko biboneye. Hanyuma nabwo no kuyasaba n'uburyo bwo kuyasaba. Yego. Wenda icyo wavuga ashobora kongera ama press conference, aho kugira ngo umuntu buri munyamakuru ajya hamagara bakagira ntuza periodicité yo kuvuga ati wenda buri cyumweru turarekura amakuru kuri website, buri kwezi duhamagara abanyamakuru bose, noneho kumusa abahamagara urusorongo babe bake. Sibyo? Hanyuma ubwo icyo nari namutumye dore ko hagiye no kuba inama y'umushyikirano mu cyumweru gitaha. Icyo nari namubwiye ni kandi twakuze gukoraho ka Chief Arsene na Kabosi. Yego. Monetisation bigakemura ibibazo abakoresha imbuga nkoranyambaga bafite by'amafaranga, kandi bayabonye bashobora no kuba bagabanya ubushomeri mu gihugu, bakanasora quelque soit des conditions. Bene nishaka izavuga ngo izagiye yasoresha 35%, ariko bazishyireho tuzibone byemerwe. Ibyo rero Maurice ari mu byo twatumye Maurice tukimara kubona yellow paper nabyo birimo, akomereze ku byo ba Chief Arsene bavuze, natwe dukomeza ku buryo bizagera ku nama y'umushyikirano bishobora kuba byafatwa nk'ikintu urubyiruko n'abakoresha imbuga nkoranyambaga, hanyuma agafatwa umwanzuro. Icyo nari nkibagiwe, kandi urumva nkuko niba uwasimbuye nyakwigendera ari mukuru arinda yari yaratangiye kuzijyaho, seke azemera. Niba zemera bigafatwa nk'indi source de revenu kandi source d'information, kuko hari amacano agira amakuru, agira ibiganiro bihugura rubanda, agira afize ku buryo bakoresha amakuru, ariko batakabaye bakorera ubusa. Ubuje twaranabivuze umbwira ngo sinibuka ni wowe nabibwiye, ariko cyangwa n'ahandi twabivuganye, turimo tuvuga ko hari ama content akonsomerwa mu Rwanda, ariko kubera ko mu Rwanda bitishyura ayo ma content abantu ntibayitabire cyane,
bagashaka gukora amakontenti yakonsomwa hanze y'u Rwanda, Mm. amakontenti ajyanye n'ibidukikije, amakontenti ajyanye n'ubuhinzi, ubworozi, Ubukerarugendo. ubukerarugendo byo RDB irabyishoboreye, ariko nabyo ibidukikije, ibi bigo ibijyanye no kwigisha kwizigama, uribyibuka kwizigama, ejo heza, Erenite, iki abantu, ibimina, amakoperative, ayo ni amakontenti areba umunyarwanda, yagira akamaro ku munyarwanda, ariko abantu batiyavanturamo imikoreshereze y'ifumbire, kuhira, indyo yuzuye, siporo mvuga ntabwo ari shampiyona, ntabwo ari siporo mvuga ni yindi yo ku cyumweru, niyo buri muntu ku giti cye yakabaye yikoresha, kuko iriya y'amakipe ya Gasogi na Bugesera iriya twitwa ariya ni amarushanwa, ariko siporo ya buri muntu ku giti cye n'akamaro kayo, nk'imweruka gukorera hakurya. Yego. Donc urumva ibyo byose ni amakontenti yakabaye abantu binjiramo, ariko kubera ko audience yayo iri lokale kandi lokaluma bitishyurwa, abantu bagenda bazikwepa. Sivuze ngo runaka na runaka, ariko benshi anayo na amakontenti bakwepa kubera ko audience nini yayo ni lokale kandi lokaluma nta kivamo. Bifuka abantu babyumva gutyo, kandi mwakoze cyane, ngaho amamaza dutahe. Nibyo ngibyo rero, uyu munsi turatangira weekend. Yego. Kubanza Vista Kigali ngiye kumubanza. Yego. Muri weekend nzajya mubanza rwose. Vista Kigali uyu munsi rwose muhanyarukire, ni hano Giruti nawe musenge musagure mu rubanza mureka banze. Nabanze musonera Sostene. Goma. Komereza aho ngaho. Musonera Sostene hano Vista Kigali, ni ku kizunguruko cyo kwa Nayinzira. Uhita ubona icyapa munsi y'umuhanda, icyapa cyiza cyane cyanditseho Vista Kigali. Iyo uri muri ziriya karitsiye, uri muri biriya bice, uba watangiye kuba connecte na Vista cyane, haba mu mitekerereze, haba mu mihumurire, haba sansa zose zirakora, amatwi arakurura, izuru rigakurura, umubiri ugakurura kubera akayaga ayinya. Hanyuma ni karibu rwose, bafite ibyumba byiza, bafite jaride nziza, bafite sale z'inama, iz'ubukwe, inama z'ibimina ntoya, bakagira screen nziza zo kureberaho match, bakagira igikoni cyiza cyane, cyiza pe, gifite ibyumba wabivuze, ibyumba nabivuze. Yes. Rwose ni karibu muri Vista Kigali, mubahamagare kuri 078 540 Yes, Premium Construction Group. Ni aba-enjeniyeri beza, bakiri batoya, b'abahanga cyane, bakorera ahantu heza kandi hafite isuku. Nzakomeza mbigarukaho rwose, umujyi wa Kigali nyamuneka warabashimiye cyane, kuko isuku murayihorana. Aba ba-enjeniyeri ubereka ikibanza cyawe cyangwa ubutaka bwawe, bakakugira umushinga, bakakubwira ngo ubu butaka bwawe bwakoreshwa iki ngiki, bwajyamo inzu ingana gutya, bwajyamo inzu yakorerwamo ibi ngibi, aho kugira ngo uba ufite ubutaka bwajyamo etaje ubushyiremo kadasteri, bo baraza bakagufasha, bakakwereka icyo ubutaka bwawe wabukoresha. Dufite ofisi hano munsi gato ya REB, mu marembo ya REB hano i Remera ku Munara. Mwaduhamagara kuri 0784 42 cyangwa 0785 075 So uranyihanganira rero, ngire agakomanteri nkora ku biganiro twakoze, nkurikije abantu baba basanga inbox. Nta kibazo. Ku kiganiro twakoze kuri Timamu, umuntu umwe udukurikira yambwiye ati muri komanteri, aravuga ati uranshe gusa nanone uramfashije, mbasha kumva isomo nkuyemo, kuko nta cyiza kibonerwa mu binyoma. Ntacyo byari bitwaye uriya mugore, ubwo aravuga umugore wa Tamimu, iyo abwiza ukuri Timamu, iyo abwiza ukuri Timamu, ariko nanone Timamu si ukuri yashakaga, kuko si umugabo nyamugabo. Muri makeya, imyijima ibiri, darknesses, umwe yibitseho, ni nko kuvuga ngo umugore yari yibitseho uburwayi, ntiyabibwira umugabo. Umugabo nawe yaraje agamije amafaranga, ntiyabibwira umugore. Ati noneho two darknesses
imyijima ibiri ati sinzi niba ijambo rivugwa mu bwinshi kuko ni imyijima ibiri obscurité hano buri wese yari afite ikinyoma ahisha atwaye Inyuma. ati noneho ego ati icyo navugaga ariko icyo navugaga imyijima ibiri yarahuye kuko nta cyiza kiba mu mwijima ikocoraniramo yo none irashaka ko ibyo yapfuye bikemukira mu mucyo kandi umucyo n'umwijima ntibikorana. None uvuga ngo ni abantu ni ibinyoma bibiri buri umwe yari afite icye n'undi iki. None ati kuri no saha buri umwe araza akaza mu mucyo ngo umukemurire ikibazo kandi yaragitangiranye umwijima. Urabyumva? Buri wese ari kugenda avuga yisobanura ariko nyamara nibo babyiciye. Hanyuma ku yindi inkuru twakoze y'Irwamagana ugomba gusaba imbabazi kuri wa mukecuru wavugaga ngo baramukubise. Ira nkuru ni ya kera cyane. Navuganye n'umunyamakuru wayikoze Claude Karinda ambwira ko ari ya mbere ya corona. Yego. Anambwira ko ura mu gitifu yarezwe akaburana bigera mu rukiko akazi yakavuyemo ariko ntabwo yafunzwe. Urumva nkaho nubwo ari amasomo ariko twafatiye ku kintu cyashaje. Urumva narimo mbwira meya ngo reba uyu mugitifu kumbe nta gihari ariko ntacyo bitwaye amasomo twarayatanze ko dore uyu kandi bambabarire nta kibazo. Dore uyu mushuti wanjye ahise ambwira ngo byagenze bite ngo umuntu akaza akora yisange kabusuzuguza nyina na nyirakuru. Urumva? Bivuze ngo donc nuvuga ngo akazi wakora gatuma utumva icyubahiro nyina w'umuntu akwiye, nyirakuru w'umuntu akwiye, ukagera ahantu wandagaza umuntu uruta nyoko ungana na nyogukuru wawe ako wakareka ugakora ibindi. Niryo nawe nisoma akuyemo. So nubwo yari inkuru y'umuranzi ariko amasomo yo yavuyemo amasomo. No mu mateka turahigira my dear. No mu mateka turahigira ubwo binavuze ngo nubwo byari byarabaye ntitubiha umwanya twakebuye abakiri mu kazi. Yego. Abakiri mu kazi vraiment akazi ugakora kaguhesha ishema kakaguhesha amafaranga kakaguhesha igikundiro ariko akaguhesha umugayo. No wikora ibizaguhesha umugayo kora ku buryo uzava mu kazi abantu bakavuga bati kanaka yari imfura y'u Rwanda. Yego. Uragenda n'inkoni urirwa gutuka abaturage urirwa ugaragura abagore kubira iki wakoze ibiguhesha ishema byakurana ukabireka. Ubwo ni nkaho nabandi bagomba kumviraho. Kandi ubwo uwo tuzabibonaho nyuma twarabyigishije ayinya azabatumva. Oya tuzamugira ifundigira ibivuzo. Yego. Nibyo ngibyo rero reka tubashimire mwebwe mwese tuzamwogeraho uburimiro. Yego. Kuko azaba yarabwiwe. Nibyo ngibyo rero reka tubashimire cyane mwebwe twari tubanye mu kiganiro cy'uyu munsi. Reka nshimire na mwarimu ku masomo meza aduhaye uyu munsi. Tuzasubire mu biganiro byacu by'ubutaha.